hari hakenewe force nka RPA ishobora guhangana n'icyo kibazo kandi kuri yo stage buriya kuri yo stage yo guhagarika genocide niho urwanda rwavuye niho rwari kugwa ni naho naho rwakiriye iriya critical stage yo guhagarika genocide force nazivuze zari zihari ni minwari minwari yakoraga iki minwari yari yizingiye hari ya kuri ntuza kuri stade amahoro yarubatse imifuka n'amasengenge yarizengurukije abantu bayihungiraho bamaze kuyihungiraho yewe natwagira mungu niho yahungiye uko koma niho yagiye intera hamwe zirabatera zitera minwari yari hari y'aba Bangladesh bayambura intwaro intera hamwe zitangiye kwica abantu force yari muri CND niyo yahavuye iragenda irabatabara irabakiza ndetse natwagira mungu nibwo yavugaga ati nubwo munkijije bwose ntabwo nshaka kugumana n'inyenzi nimushyire muri minwari nyine bamushyira muri minwari ariko ababirigi bakoraga iki ababirigi bari bashinzwe kurinda kuri eto hari abantu bapfuye nibo bari bashinzwe kwarinda bateruye abantu babo baragenda ariko bataranagenda abasirikare babo bari barinze agata hariya mu Kiyovu uwitwa Majoro Ntuyahaga uyu wavuye mu Bubiligi ejo bundi ubu ngo bari mutobo njye mbona kuri televiziyo agenda mu busitani bwa mutobo areza agatuza Ntuyahaga yagiye hariya kwa agata aragenda afata ababirigi bari bahari abajyana imbere ya Kigali ahamagara abasirikare ati nimubice abasirikare bari bamaze kwica abantu benshi hariya ku buryo bari amasaso yari yabashiranye batangira kubasogota babatera ibyuma uko babatera ibyuma umurieto na warimo abakuriye ahamagara wari ukuriye ababirigi force y'ababirigi hano witwaga Colonel Martial akamubwira ati bariho baratwica dutabare ababirigi bari bafite za burende bari bafite imbunda zikomeye bimodoka niyo batayo yari hano mu mujyi inanirwa kujya gutabara bene wabo abo ngabo wabasaba iki ku banyarwanda wasaba iki ngo batabare abanyarwanda ntabwo bashobora abasirikare bahabyanimara baragiye bantu yahaga bapakira andi masasu baraza barabica hariya muri ka Kigali iyo ni minwari washoboraga kuyisaba iki icyo gihe abandi baje mu ntambara of course ni abafaransa baje muri zone turukwazi nko mu matariki 26 z'ukwa gatandatu ariko ubwo bagiye kuza resolution y'abashyiragaho ya UN ngira ngo yagiye kuri 22 z'ukwa gatandatu kuri 26 bari bageze hano ni ukuvuga ko bagiye gusaba resolution ya UN bari mu kirere baje icyari kibazanye n'iki ni ugutabara XFR kuyibuza guhunga objective kwari ukongera gusubira muri Kigali no gukomeza genocide ariko ntibari kubishobora kuko aho bakubitaniye na RPA ibutare bava Gikongo rubinjira mu mujyi wa Butare ikibatsi cya mbere cy'amasasu cyaberetse ko RPA atari force bari mu Rwanda abandi baturutse Kibuye binjira Gitarama ku rutare Rwanda ba aho bakubitaniye na RPA mu minota 20 kampani ya RPA ikabasaraundinga ikabambura intwaro kamanda kabaza perezida akabubwira ati zibasubize ya zibasubiza bakiruka bakagenda bakajya kwica abantu mu bisesero barabibonye ko kurwara na RPA bitari bushoboke ni nayo mpamvu mu kwezi kumwe bari bazinze imizigo yabo ahubwo bakajya gutegura noneho neza genocide ku mupaka wa Congo aho impunzi zari zahungiye no gutwara abaturage urumva abaturage b'abaturage navugaga bakenesheje bagatindihaza mu mutwe no mu bukene ku buryo kubashumura byoroshye cyane no kubakohokana ngo babatware muri Congo ni ibintu byari byoroshye kubera ko abafaransa muri doctrine yabo aho barwanye Cambodia aho barwanye Algeria iyo baneshwaga
batwara abaturage bose bakabatwara bakabajyana ariko kwari ukuvuga ngo bagende bategurwe bazagaruke bakora genocide irangira mbese kuri ideology ya genocide nta option yo kubana yari hari y'abanyarwanda kubana ntabwo byashobokaga ntabwo byakundaga ni ibintu batashoboraga kumva kubera ko hari hakurya muri Kongo buriya guhera Kamanyora Kansayo Gatana Mugunga Kibumba Katare Kahindo Kashusha ziriya nkambi zose zagiye ku mupaka na ex-fari yose n'ibikoresho byayo n'amobutu bari bafite ubafasha n'abafaransa noneho baje bagatangira neza training no gutanga ibikoresho buriya the strategy kwari ukuvuga ngo barahera mu majyepfo bagere Rubavu bakore extended y'intwaro abantu ni benshi cyane bari armed baze bica ndetse icyo gihe baravugaga uko twabikurikiranaga baravugaga ngo n'umuhutu wasigaye mu Rwanda ngo nawe ni inyenzi so ngo nukwinjira twese tugenda twica tukageza ku mupaka wa Tanzania aho batsindiwe naho ngaho ni ideology